Jackson, ibi ngibi unkoreye mama nawe? Uwo ntabwo ari mama wawe. None ubwo telefone iri gusonera mu cyumba cyawe? Uri guhamagara bigahura n'uko iya mama wawe, ko iyo umubaji nazanye isoni ukabyitiranya. Bikaba rimwe, bikaba kabiri, bigenda bihura. Gusa biri kugenda bitera. Bigenda gutyo, uri kubyumva? Nyamara biri guhurirana. Urabona ni ikigo gishobora gufungura nkaza nkareba uwo muntu urimo. Mureba se ababaji ntuzi uko bamera? Ni ubwa mbere wabonye umubaji se? Nta mubajisha cyane, yego, inzu si ndiyishyura. Kuba uyishyura ariko ntibyatuma winjira mu cyumba cy'umuntu ku mbaraga. Icyumba cyawe se hari inzu, hari urutonde wishyura? Inzu si nyishyura njyenyine. Ntabwo mbihakanye kuyishyura, ariko nk'uko wumva landlord yaje kukwaka amafaranga y'inzu, nanjye nyumva harimo umubaji kabisa, turi gukora igitanda cyanjye. Funguye se nanjye nkaza nkareba uwo mubaji, kugira ngo ningira ikibazo nanjye nzamuhamagare? Ntukigire uzambwire mu guhamagara. Uzamuhamagarira. Nzaguha nimero wagize ikibazo. Ushobora gutungurana udahari. Uzampamagare, nta kibazo. Nta mayinite mfite se kandi mukeneye cyane? Uzanyandikire message. Umuntu yaba nta mayinite afite akaba afite message? Nuba nta message ntuzabura na bande. Ariko se ndi kubona nawe mu nzu yawe Nyagisozi. Ntabwo turi kuburana, basi reka gende mbaze umubaji wanjye niba yakemera kuyireka. Funguye umuryango se wose. Ese ababaji ntuzi ko bataba bashaka umuntu ubabona? Bamaze inzu si ndiyishyura, ndeba uwo nshatse kandi mu gihe nshakiye. Uretse ko wibeshye kabisa. Uzana uwo mubaji, umubaji waje tukakurebara. Imana yarure mundebe, mama, ni wowe? Ni njye wenyine Reva waje gutora ukeka ivayo. Mpereza. Ndeba nabi.